Tuhuje ikaze na none kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Niba uri mu gihe ubona abantu bose bari kukureba ukuntu kibaza se abo bantu nabakoshereje iki? Oya, muri mwe hari wari wagira icyangiro yajyaga gutanga ikibazo ahantu mbese bakamushihura kandi ari mukuri, ba bandi mugiye gutangana ikibazo bo bakabakira kandi bari mu mafuti, nyine biranagaragara wenda ko ashobora kuba simbize, wenda bigaragara ko bari mu mafuti, ariko nta ubyita wowe uri mukuri bakagusubiza inyuma, wenda ukuri kuratsinda kuratinda kukamenyekana, ariko uko byagenda kose inshuti zanjye kumenyekana ibyangirika byarangiritse. Nimubizi se guca ko guca ku maesikariye hanyuma ibinyoma bigaca hehe? Namwe murabizi gusa uko byagenda kose ikinyoma ntabwo kijya cyicaza umuntu ku ntebe inshuro ebyiri, kirahakwicaza yego rimwe ugatambuka bikakubera byiza, ariko ntabwo bihoraho. Gusa aho kugira ngo ubone byinshi, ubone ibyifuzwa n'abantu kubera ko wabeshye, wabona dukeye utabeshye, wabona nyine ibyo ukwiye mu kuri kwawe. Hanyuma rero niba ugeze ahantu ubona ufite icyangiro, oye icyangiro kibaho, muzi ko umuntu afite icyangiro no mu muryango avukamo bamwanga, mu kazi ho buri wese aguhimbira ikosa, se nuko ndi umunyamakosa cyangwa n'ibyiza umuntu akora upfa kuba ufite icyangiro ntabwo byigera bimenyekana, nyine barabibona perega si uko biba bitaboneshwa amaso, ariko amaso aza ubundi biza ari biza bitandukanye n'ibyo n'ibyagakwiye kwakirwa, nyine ugakora neza bakabona gukora nabi, ugakora uko ushoboye kose ukitanga ariko bakabona reka data. N'ahantu hose rero iyo ufite icyangiro bibaho, kandi ushobora kubyumva gutya mukagira ngo wenda ni ikintu cyiza ako kanya ugahita ukibona, ntabwo uhita ukibona gusa bigitangira uhita ubona ko hari impinduka, kwa kundi wenda niba ari nk'abashakanye kumwe umuntu yakuvugishaga ukabona byatangiye guhinduka. Ese ubundi icyangiro cyiza ryari? Cyiza rimwe na rimwe igihe, ntabwo mvuze ko ari buri gihe, ahubwo mvuze ngo rimwe na rimwe hari nk'umuntu ni urugero ushobora kuba afite ibintu agutongera, wenda n'urugo rwawe wubatse noneho wa muntu akaba atishimiye yuko urwubaka uko urwubatse akagutongera ibintu, noneho umuntu wawe aho kugira ngo aza kubonemo wa muntu yari asanzwe akubonamo akabona watandukanye akabona wabaye mubi akabona warashaje warazanye iminkanyari akajya abona itazi kwambara akajya yumva ufite umwuka utari mwiza mbese agahora kubonaho ibibi. Icyangiro rero iyo cyaje ku muntu muzi yuko no gusenya arasenya, no ku kazi ukirukanwa. None se ubundi mwagize ngo iyo umaze kujya ubona abantu bose mukorana bakuzira nta muntu n'umwe ushobora kwisobanuraho, n'igihe wirukana erega harimo abantu bagira umutima woroshye, ntabwo ari buri muntu wese ushobora kubuhura n'ibigeragezo bikomeye gutyo byo kwangwa cyane, noneho bikaba bibi iyo wanzwe n'umuntu wagukundaga. Ntabwo ari buri muntu wese uzajya ku mavi akavuga ati ngiye ku mavi ngiye gusengera mbambe ngiye kubanza nisengere kwanza undi ni iki kibazo mfite. Ntabwo ari buri muntu wese uhitamo inzira yo kujya kwinginga Imana ngo igende imuvugire aho atabasha kwivugira, imuburanira aho atabasha kwiburanira, mbese imugeze aho atabasha kwigeza. Ntabwo ari buri muntu wese ufata icyo cyemezo, ngo usanga duhita dufata ibyemezo bitandukanye, bamwe bakajya ahangaha abandi bakajya ahangaha, ariko kandi tukirengagiza yuko Imana ishobora kugucira inzira ba bantu mutakibyumva kimwe ikajya mu mitima yabo ikabahindura. Rero niba ugeze muri iki gihe mwangize ngo se umuti ubakure, ufata amazi yo gukaraba, niyo wayakaraba mu maso birahagije, niyo washyira mu gikombe, yewe si ngombwa indobo, wenda tuvuge ushyira mu gakombe iyo kaba gatoya ugashyiramo nk'akayiko kariya gashyira isukari mu cyayi k'ubuki ukavangamo n'agace k'akayiko k'umudarasini, ubundi ukavanga iyi mvange ikavangika neza birumvikana amazi ahita ahinduka.
uyu muti ukawukaraba mu maso nibura iminsi irindwi. Igikundiro nikiba kitamaze kugaruka, sinzi ikintu uzaba warabaye, sinzi ukuntu bizaba byaragenze, ariko kandi uwagira umunyu wo mu nyanja nawo yawukaraba, cyangwa se n'ibindi bintu bitandukanye nagiye mvuga. Ariko ahangaha ugira igikundiro kigahita gisimbura cya cyanyiro cyose wagize, wa wundi wa kunenaga, undi wakwangaga ukajya ubona atangiye kuvugisha neza, wa wundi wari utangiye afite ibintu wenda yanakwangira ashobora no kukuriganya, ukabona umwuka mwiza uragenda ugaruka. Ariko kandi no mu gukaraba ugakaraba icyangiro, uti nkarabye icyangiro, nkarabye igisuzuguriro, nkarabye imyanda yose umwanzi yashyize, nkarabye imbaraga iyo ari yo yose, indiwo masike iyo ari yo yose ntambitswe n'umwanzi, urukuta urwo ari rwo rwose nashyizwe mu maso rutuma bambona, babona ntandukanye n'uko bambonaga, ndarukarabye none n'iteka ryose. Ukabikora iminsi irindwi, ugasenga wiyaturiraho igikundiro, kiragaruka nshuti zanjye, kiragaruka ugakundwa, ugakundwa ukongera ugakundwa. Nk'uko nabibabwiye rero, nk'iyo ukoze umuti nka gutya bigacamo, uwari warakwangije, uwari warakuzambirije ubuzima gihari, n'ubundi ashobora kongera akabikora, urongera nawe ukivura. Icy'ingenzi ni uko ubuzi umuti. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.